Umukenke mwakamabukwe ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Aha. Hello James. Hello, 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 hello. Aha. Ugiye kubatamwikira isasa. Ah, eho fahase Kiswahili Kinyarwanda. Aravuze ngo Abanyarwanda mwese arabakunda nubwo avuka mu gihugu cy'Ubufaransa. Ah, toujours nous étudions à somme à chanter. Shate ngo akunda ibishayode havuyemo havuyemo ubwo twavuga ubwo ni ruhobera ni iki? Uyu muntu azi gusobanura neza. Umuntu umusobanuzi. N'ikinyarwanda urakizi. Aracitswe. Ba, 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 ba. Toujours akombye dareko ekopite arajuweri. Team Lion Sport. Ya, aravuze ngo iyo atakombye safuriya y'igikoma ntabwo yumva ameze neza. Abantu muri hano mwese mukunda igikoma mushyire intoki hejuru, hands up. Ariko ushobora kuba n'umuswa. Ndivuye. Oya da. Twanasema yote tunakupumzika tunapenda kucheza mpira kunashikiliza radio Sarusi sobanura. Kupendezesha na kubebeleza. We sobanura byo mvuze. Ariko uyu muntu akazi kazakunanira ariko ntacyo. Oya, byose mba mbyumva. Anje kambibwire ndivuye ati uyu munsi umunsi w'ubwiyumvire umupira kuri radio Sarusi, kankomerezeho Patrick na Lukaku. Naba Mu kibuga harabanzamo ni abapaparazi. Reka tuzamuke tuvuga n'aba bari bubanze mu ikipe. Sindi Patrick, sindi Lukaku, sindi Rugangura, sindi Agiseri, sindi Rugaju. Agiseri ya Agiseri. Ndi ukwanje. Ariko no kwa Baritazari Agiseri arahari. Muzashakirwe kavamahanga YouTube yitwa Gitare Wacu muzanyibonera. Wowe ntukababeshye. Gitare Wacu uriya wo kwa Mariya. Wacu. Wacu. Wanyu he? Wanyu he? Wacu hahandi kuri YouTube channel. YouTube. Reka ntegerezeho agapira kagiye kwinjira. Uko mubibona uyu munsi kuri stade Ruremesha Amahoro. Kuri Oya se. Mahoro uriya wo kwa. Ariko sha ndaje nkwereke. Reka nze nzane lisite. Dore ndashaka guhangana tuve muri bintu dushima abakinnyi abafana ba mbere baduforowingiye, badukoreye subscribe, badusharinze. Oya se. Mana twareke. Banza wumve. Iki? Baduforowingi. Iyo baba baraduforowinze. Ntabwo tuba turi gukoropa izi tuwarete ahangaha turi. Mbese aba bantu aba bantu bari hano imbere ndi kubona bagiye no kudutwara. Wakwambara enkarivite ugakoropa toyi. Erega wowe wamaze Reka nitengere aba bafana 10. Bruce Melody jya hejuru. Wakoze akazi cyane. Nawe muyoboke. Diez ntabwo twagusiga. Papa Buryohe MC. Hands up. Reka nge mbanze nihagurukirize uyu mukobwa nziza wambaye Mbega akamima. nyasi we, muko Amubonye se? Hejuru nayo ntuzabikoze kabisa, wanabaye phone. Hejuru. Pistora wangishije kwambara pocket wallahi muri uru Rwanda wallahi. Ariko kino kirombe yambaye kabisa. Kabisa. Warayi. Bro. Ari Bro. gutuma abantu. Urakunzwe man. Jamani. Sinzi twasoza man, ariko no kuba tuzakomeza ubutaha. Ikibazo man. Ikibazo ni amasaha. Ikibazo ndi kubona man, ni uko mbona aba baji baba batari guseka man. Ase kuki mudaseka band? Bashobora kuba Tubyite batishimiye, umunsi se? man. Ariko muraseka, ariko ubwo nta nafu. Iki umva we. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi. Ukinga hongera inyana ubwatsi.